Ndagushimiye cyane wakomeje gukurikirana ibiganiro bya Peter Nzaba. Imana iguhe umugisha. Wowe kandi subscribe, ndagushimiye cyane. Wowe utarakanda subscribe, yikande kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Uri mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba, tutibagiwe n'umujyi wa Kigali, Imana ikomeze kubajya imbere mu byo mukora byose. Uyu munsi tugarutse kubabwira ku bantu bafite igice cy'ukwezi mu kiganza. Turaganira kuri topic ivuga iti: "Ese abantu bafite igice cy'ukwezi mu kiganza bitwara bate imbere y'umuryango bakomokamo cyangwa imbere y'umuryango bakomokamo?" Umuntu ufite igice cy'ukwezi mu kiganza yari imbere y'umuryango akomokamo, ababyeyi, abavandimwe, bene wabo ndetse n'abandi, akunze kurangwa n'imyitwarire, icyubahiro, ubwitonzi n'umutima utekereza cyane. Dore uko yitwara muri urwo rwego. Cya mbere, aba atuje kandi yubaha cyane ababyeyi n'abakuru. Ntavuga menshi imbere y'abakuru, ntiyirata ibyo agezeho. Yubaha ijambo rya nyina cyangwa se ndetse n'iy'umukuru wese, kabone n'iyo yaba afite ibyo ataremeranya nabo cyangwa yaba adafite ibyo atemeranya nabo. Arabyemera ariko abanza kubyitekerezaho. Icya kabiri, ntiyivanga mu mvururu z'imiryango cyangwa impaka zidafite umumaro. Iyo mu muryango habayemo amakimbirane, akunze guhitamo kwicecekera, akaguma mu mutuzo we cyangwa agashaka uburyo bwo guhosha atabogamye. Atekereza mbere yo kuvuga, kandi iyo ari kuvuga abandi baratuza bakamwumva. Icya gatatu, afata inshingano mu mutuzo atitaye ku ishimwe. Ni umuntu wiyumvamo inshingano ku muryango, nko gufasha, gusura cyangwa gusabira, ariko ntazigera abikora ashaka gushimwa cyangwa kuvugwa. Yumva umuryango nk'inkomoko y'umutima we, si nk'aho agarukira gusa. Abona umuryango nk'ikirahure cy'umurage. Yubaha amateka y'iwabo, agakunda ibiganiro by'imizi, kandi ntiyita ku mitungo nk'uko yita ku mico n'indangagaciro y'iwabo. Ashobora kuba ari we urangwa no kubumbatira amahame n'ubupfura bw'umuryango. Icya gatanu, iyo hakenewe ijambo rigira ituze, ni we uvugwa mbere. Kubera uburyo atuje kandi afite ubwitonzi, abakuru b'umuryango bashobora kumutegera amatwi nk'umuhuza cyangwa utanga inama ifatika. Icya gatandatu, arangwa n'urukundo rwinshi rutavugwa. Ntajya agaragaza amarangamutima ye ku mugaragaro cyane, ariko akunda byimaze abo akomokaho, akabereka urukundo biciye mu bikorwa: gusura, kubitaho, kubaha umwanya no kubasengera. Ufite igice cy'ukwezi mu kiganza aba nk'inkingi y'umuryango, atari uko avugira hejuru, ahubwo kuko amenya gutuza, kumva no kwigomwa. Ntakunda imvururu, ntiyishyira hejuru, ariko iyo abuze umuryango urabyumva. Ndagushimiye cyane twabanye muri iki kiganiro. Imana ikomeze kuguha ibyo wifuza byose. Ikiganiro cyo nakagaruka. Niba utarakanda subscribe, yikande kugira ngo tujye tubana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Hasta la vista.